y'incamugongo. Gusa nubwo ari incamugongo ntibyatubuza kubibabwira. Aka kanya tuvugana rero, mu kanya gashize gatoya, umuhungu muto rwose uri mu myaka hagati y'imyaka 20, 21 n'ibiri aho, akaba akoze cyangwa se yiyahuye hano ku itaje ryo kwa Makuza Peace Plaza. Bikaba ari ibintu kabisa byababaje benshi, abantu bacitse ururondogoro. Ni ibintu byari bibabaje uburyo byagaragaraga. Yagiye ajya ku itaje, arurira, arasimbuka, nk'uko byagaragaye. Rero ku bw'amahirwe makeya yahise ahasiga ubuzima. Ibyo bintu rero ni inkuru irimo ibabaje cyane hano muri Kigali, abantu bacitse ururondogoro. Urabona ko ari inkuru ibabaje, gusa bisa nkaho nyine nta kindi cyakorwa. Abantu bakomeje kwibaza ni gute umwana nk'uyu yifata akajya kwiyahura. Gusa benshi bagarutse ku rwandiko bamusanganye mu mufuka we, bavuga yuko ashobora kuba yiyahuye bitewe, bagendeye ku rwandiko yasize yanditse, bitewe n'umukobwa ushobora kuba wari wamwanze. Ibyo bintu rero ni ibintu RIB yagarutseho. RIB yahise ihagerera ku gihe, kuko yahise bafata umurambo w'uwo mwana, w'uwo muhungu cyangwa se uwo musore, bahita bawujyana ku bitaro bya Kacyiru kugira ngo bajye gucheckinga cyangwa se bajye kureba niba nta kindi kibazo yaba yari afite mu mutwe cyangwa se mu buzima bwe. Rero iyo ikaba ari inkuru irimo gucicikana hano muri Kigali kabisa, akaba ari inkuru igezweho nubwo ibabaje bwose, ariko ntibyavuza iyo nkuru kuvugwa. Rero iyo ikaba iyo nkuru mbabwiye, ikaba ari inkuru rwose y'incamugongo irimo gutuma abantu benshi bibaza ni gute umwana nk'uyu mutoya rwose afata umwanzuro nk'uwo, ndetse benshi bakomeje kuvuga ko atari n'umwanzuro wa kigabo, ahubwo umwanzuro utari mwiza, akaba yakiyemeza kwiyambura ubuzima muri ubu buryo. Rero uwo mwana cyangwa se uwo musore, aka kanya tuvugana umurambo we ukaba uherereye mu bitaro bya Kacyiru, aho bagiye gucheckinga nk'uko twabivuze ruguru, kureba niba nta kibazo mu mutwe yenda yari afite, akaba ari byo bibazo byatumye bimutera kuba yakiyahura. Rero RIB yagarutse itanga itangazo cyangwa se igira ikintu imenyesha abaturage, iravuga ati: "Niyo waba ufite ibibazo, ujye ugerageza wegere abajyanama babe bakugira ibibazo, aho kugira ngo ugeze aho ushobora kuba wageza kuri icyo kigero cyo kuba wafata umwanzuro wo kujya kwiyahura." Ibyo bintu rero, iyo nkuru irimo iragenda icicikana, nanjye nagira ngo nyibagezeho mumenye, ndetse n'abandi bumva bafite ibibazo byatuma bakora icyo kintu kigayitse kitari cyiza, kuba bafata cyangwa se bakagendera ku ngamba RIB yaba yatanze z'uko bazajya baba bakegera abajyanama bakabagira inama, aho kuba bagira bate bafata uwo mwanzuro utari mwiza. Ya, turabashimiye. Niba utari wakoze subscribe, turakwibutsa kubanza ukamureba hasi aho, ukagenda ugakora kuri subscribe, ugakora like, ugatera comment, kugira ngo ujye ubona izindi nkuru ziri update nk'iyi igezweho aka kanya. Murakoze cyane.